Mugire amahoro mwese abateze amatwi Rugigana Kiyonga Official. Mbifurije ibyo nanjye niyifuriza, ibyiza n'amahoro bibabeho, kandi Imana ijye ihaza imigambi no kwifuza kwa buri wose. Uyu munsi ngiye kubagezaho umugani nganagitekerezo witwa "Amaco y'inda". Kera habayeho umugabo utunze ihene nyinshi. Bukeye ashaka umugore, babyarana umwana w'umuhungu. Uwo mwana amaze kuba ingimbi, ababyeyi be barapfa. Inzara nayo iza gutera muri icyo gihugu, umwana agatungwa n'ihene ababyeyi be bamusigiye. Bukeye umukobwa wihitiraga arabutswe wa muhungu, aribwira ati: "Uwajya kwihakirwa kuri uriya muhungu, yenda yakiriye inzara da, ndetse akangira umugore, byabura akangira umuja." Umukobwa arikora, aramusanga, amubwira ko ashaka ubuhake. Umuhungu aramurongora, barabana, babaho batunzwe n'inyama z'ihene. Amaherezo ariko ihene ziza gukendera, hasigara ihene imwe gusa. Umugabo akayireba akabura intege zo kuyica, umugore nawe agahora amuteze amaso. Haciye iminsi, nyamugabo yigira inama yo kubaga ya hene, ariko atekereza kuyiharira. Agushakira ubujeni, arabwiyegereza, abwira umugore kumushakira umutsima, bisa n'uworosoye uwabyukaga. Umugabo abaga ihene, umugore arateka, ahishije bararya, ibisigaye umugore arabipfundikira. Umugabo bimurya mu nda, inyama zitatetswe bazitara ku rusenge nk'uko bari basanzwe babigira, bararyama. Umugore amaze gushyirwayo, umugabo akemura ku bwanwa bwe, yenda ubujeni n'ubwo bwanwa, abitera ku kananwa k'umugore, arangije arisinzirira. Bitinze umugore aza gukanguka, yumva ibintu bimuhanda ku munwa, akeka ko ari ikirago kimuhanda. Akoze ku kananwa yumvaho ubwanwa, induru arayidehera ati: "Iri shyano ngushije ndarikiza nte? Ndarikwiza he?" Bumaze gucya arabyuka, umugabo yisigaza mu buriri. Umugore atangira gupfuneka, yivugisha ati: "Ibi bintu ndabikika nte ko nta mugore wameze ubwanwa?" Umugabo asa n'ukangukiye hejuru, maze abaza umugore bya nyirarureshwa ikimuriza. Umugore yenda uruhu yari yiteye, arwikinga mu maso: "Oya, si ukurira." Umugabo aramwegera, aramubwira ngo niyihanagure aceceke. Umugore arahora, akuraho uruhu, aramwereka. Umugabo yifata ku munwa, arumirwa, arumirwa. Bigeze aho umugabo ati: "Mbere kurya ihene uri umugore nabyitaga iby'inzara, nkakwihorera. Ubundi iwacu nta mugore urya ihene." Ibisambo biragwira. "Iyo ayiriye amera ubwanwa, nibyo nawe wiboneye." Yungamo ati: "Ariko humura, nzi umuti wamara iryo shyano wagushije." Umugore ashyitse agatima mu nda. Sambo we na rwa rugabo ni sha, kimwe cya hariya ku muyange. Umugabo nawe ajya kwitarisha imiti, yiyahirira ibiti abonye byose, ikiri imisave, ikiri imibirizi, imiravumba n'ibindi ntazi. Nyabarasanya ko kitayishyizemo usambo gusa. Araza arabihonda, arabivuguta, ashyira ku kananwa ka nyamugore, ubujeni n'ubwanwa abikuraho. Umugore ararahira ati: "Hehe no kurya inyama z'ihene!" Mwese abateze amatwi Rugigana Kiyonga. Nimugire amahoro y'Imana.